uzinzara urasonza ukazonga ugakabya bakuvuze n'ibihembo wino nkuvuga uburanga ufundo karaba uyenze munini unyambirere kaduha nyaruguru kirambika mwambi murambi ku gicumbi kwitetero hamiriza neza ntorewe zirukanishe manisheja nishyaka urana ubutwari ndatwawe ususuro kugaragare yewe rukondo karama kinyamakara nyamagabe mudasomwa wamiko kivumo bugashire karambo musange musebe ya muko gikongoro y'imisozi gikongoro y'urukiga amibukiro yacu uducyamu twifubitsu dushyamba twakinagamo kera tukiri bato abakobwa imitari abahungu amavubi gikongoro intiti gikongoro abasizi. Reka twongere tubasuhuze inshuti muduteze amatwi namwe inshuti mutureba ku mirongo itandukanye turabasuhuje kuba tugezeho none ahangaha nkuko nari mbibabwiye mu kanya mu nshamake y'ibiganiro dufite uyu mugoroba nababwira ko dufite ikipe nini iri budusange muri studio ikipe nini iri butubwire bari butusesengurire ibintu bimwe na bimwe tudashobora kwisesengurira. Ikindi kandi turabugira n'abanyamakuru bacu banyine basanzwe baradiyo urumuri nk'amakuru mu Kinyarwanda no mu ndimi zindi zitandukanye mu Giswahili no mu Ruganda nkuko bisanzwe amakuru yo mu Kinyarwanda tugiye no kugeraho mu kanya rwose na studio yacu iri mu Bufaransa Paris muri Ndahabi Jean Claude anyohereje ubutumwa mbwira yuko biri hafi ya muri ibiganiro rero mu ikubitiro nkaba mbararikiye rwose kugira ngo muze mudusange hano muri studio mu kanya ndashaka gushyiraho ahantu ndetse n'abantu bashaka kutwereza ubutumwa muzi aho mu bunyuza kugira ngo haba no kuri za YouTube n'ahandi ku zindi mbuga za radio kugira ngo muduhe ibitekerezo byanyu ku ngingo turi kuganira. Nk'abatindiye rero uyu munsi turavuga kubyerekeranye ubukungu dore ko ari bwo iwacu leta ya FPR rwose nkuko tubizi icyo kintu kiri imbere baribwira bati uburenganzira bwa muntu itireka kwita ubukungu tinateje ubukungu imbere bayibwira bati mfite ubwicanyi mu gihugu itireka dufite ubukungu mu gihugu. Ubwo rero nibwo tugiye kuganira tukaba tugiye kwifashisha impuguke turi kumwe ni impuguke muzi amaradiyo amateleviziyo hirya no hino bikunze kwifashisha kubera ko aziho byinshi. Uwo nta wundi rero ndi bwana Joseph Ngarambe turi kumwe kuba turebera aho amashusho ahitira muramubona turi kumwe nyine hano muri studio nkabangira ngo muhe ikaze kandi musuhuze muhe n'umwanya basuhuze. Joseph Ngarambe mwiriwe neza? Mwiriwe neza Aloyse Simunga muraho? Turaho turakwishimiye twishimiye kwakira rwose kandi turaburusa neza ndabona imyaka nta kigukoraho sinzi ikintu bakugahurira ngaho rire. Urakoze ni umuntu agerageza kwifata neza kugira ngo nyine arebe ko yasunika imizi. Ibyo nibyo rwose no kugitubwira ibanga ryawe n'ibyo bya covid akihisha uko ashoboye kuza ahubwo sinzi impamvu tutambaye n'agapfukamunwa nta imunirwa ka wenda twahanye intera ntabwo twahanye intera nta uri bwanduza undi. Turagusuhuje nawe wasuhuza abaduteze amatwi tukababwira icyo nagira ngo mbasuhuze inshuti za radio televiziyo urumuri nshimira cyane no radio kuba yantumiye. Ikindi cyo nyishimira akazi gakomeye ikora akazi mu by'ukuri umuntu yavuga ko kamaze kugira uburemere bunini
bukomeye cyane. Ndashimira rero abantu rwose bitanga cyane kugira ngo ino radiyo televiziyo ibigeze mu rwego igezemo. Sinshidikanya yuko ari ibintu bifitiye akamaro abanyarwanda kandi bizakomeza kubateza imbere. urakoze cyane. Ibyo nibyo twumvise abanyarwanda, nyine uburyo mureba akazi kacu, akazi dukora, nibyo biduha imbaraga zo gukomeza gutera imbere, kujya imbere, gukomeza gukora. Ni akazi kavuna cyane. Umpamagara mu kanya umbwira nyine usaba kuza mu kiganiro, nakubwiye nti felicitation, nta kazi mukora karagoye kuko ni akazi kavuna bikomeye. Niyo mwaba muri benshi karavuna. Ndabivugira kugira ngo wenda batakazi bumve imvune mugomba kuba mugira kugira ngo mubashe kubagezaho amakuru. Abadukurikiye yuko nawe kuva kera kose nyine ako kazi k'amaradiyo ukazi ko wagakoze, ugatanga ibiganiro rwose bo biteguriye watanze, cyane cyane bijyanye n'ubukungu nk'ubwo tugiye kuvugaho. Impamvu nagutumiye rero bwana Joseph Ngarambe, tugiye kuganira ku karere k'iwanyu, ku ivuko. Ni ku ivuko. Nibyo, ni ku ivuko. Hari impamvu ebyiri zatumye gutumira. Wujuje rwose bigoye kurusha kubona undi wakurusha inkunga waduha muri iki kiganiro. Icya mbere ni uko wavukiye muri kariya karere. Icya kabiri ni uko uri impuguke mu by'ubukungu, kuko tugiye kuvuga ubukungu bwako. Urumva rero ko umusanzu wawe wari utegerejwe. Nakavukiyemo, nakizemo. Ni mu by'ukuri ni akarere nzi. Ikindi cyo ndagakurikira birumvikana. Burya ku ivuko ni ahantu, ni nk'ababyeyi bakubyaye. Hari ababyeyi bakubyaye birumvikana, umuntu n'akarere si bimwe, ariko ahantu ukomoka burya haba ari hajya kugira ishusho nk'iy'ababyeyi. Akarere kakubyaye, igihugu cyakubyaye, akarere kakubyaye, umusozi, ugerageza gukurikira kandi ukumva wifitiye ikintu cy'igishyika mu kubikurikira muri rusange. Turashaka kuvuga ku karere wavukiyemo, ku byerekeranye n'imibereho y'abagatuye, kuko ngira ngo nawe wagiye ukoraho ibiganiro kenshi ugaragaza ko kariya karere kuva FPR yafata ubutegetsi yagacupije. Ese usanga ko bigeze he yaragacupije rwose, kuko mu buhe buryo, mu magambo make, kuko kugira ngo dusasire ikiganiro tugiye kugira. We nagerageje kutabigarukiza kuri FPR. Burya ni akarere kari karatoneshejwe n'abazungu, abakoloni. Butari yari ikomeye rwose kuri independence. N'amadini yarayashyizeho akantu. Yego, burya amadini niyo yari leta mu yindi. Burya amadini burya ni nayo yafashaga abo bazungu gutegeka, niyo yari akomeye cyane. Bityo rero Butare hari ahantu hatoranyijwe, bakahakora bikwiye, harutaga ahandi hose hasigaye mu Rwanda. Kugira ngo burya nanjye uzi ko nahize, tekeza kuva iri epfo. Yego, reka Butare yareze u Rwanda rwose, irera n'abarundi benshi cyane. Burya abarundi muri za generation za Rwagasore nabo barahize, n'abandi bakomeye cyane b'i Burundi Rwagasore bize muri groupe scolaire. Ndadaye menya ngo yarahize. Ndadaye ni promotion yanjye, we rwose twarahiganye, twarangije mu 1975. We ni promotion yanjye, twari tunaziranye cyane, dore ko nari narize primaire ni Burundi. Yareze isi rwose. Yego, n'abandi uravuga se Ndadaye gusa, n'abamukurikiye bareba Ntaryamira nabo barahize. Yari inyuma yanjye h'umwaka, ntibantunganya, biganye n'abantu benshi. Buriya nizere ko buzadushyirira iwa mugarura. Oya, burya tuvinda imwe cyane, nuko nyine muri uko kuvinda imwe habamwe ibintu bikomeye byo kuhora mu myiryane, kandi ejo hazaza h'u Rwanda, ejo hazaza h'u Burundi ni ubufatanye, ni ukutagira imyiryane, ni ukugira ubwenge butuma abantu bavuga bati
ibyiza byanyu nibyo byiza byacu, kandi nta kuntu tuzahindura akarere neza mu bintu byiza tudafatanyije koko, kandi tutavuye mu amacenga ashingiye ku bintu byinshi bitewe n'ibihe, ku moko, ku busambo, nyine ku dutsiko, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo ari byo byose nta gihe Burundi buzamererwa neza u Rwanda rutameze neza, nta gihe u Rwanda ruzamera neza Burundi butameze neza. Hari ubwo byari bigiye kujya mu murongo mwiza nk'uvuga w'ubufatanye mu gihe bahuriraga mu cyitwaga CPGL bagakorana imishinga mu bukungu bakazamukira rimwe, icyo bamwe badafite bandi bakakihaha, amashanyarazi bakayahanahana. Hari igihe byari bigiye kubaho rwose, sinzi ikintu cyabigezemo. Iyo biza gukomeza rwose akarere, abaturage bari kuba bameze neza, akarere kameze neza. Ubu haniyongereyeho, uretse ko CPGL nyine yazambye, ubu hiyongereyeho ko na za Kongo, ziriya za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyahoze cyitwa Zaire, nazo zishaka kujya muri East African Community, gusa barayisanga nayo imerewe nabi, ahanini kubera kino gihugu cyacu, ubutegetsi bubi bwacyo. Bityo rero ubundi iyo miryango integration regionale nicyo gisubizo kibanze ku bibazo bya kariya karere no ku hazaza hako. Nta gihe hazabaho amahoro, hazaboneka amahoro n'ubukungu buteye imbere, ubukungu burambye, hatariho politike nziza. Ikibuze rero cyane cyane uhereye iwacu, uriya murongo wo guhera hariya iwanyu nyine kumanura ku mbibi za Gikongoro kugeza Cyangugu, ndetse ukajyana za Kibuye na Goma, uriya murongo wabizamukiyemo muri ibyo bihe mu byerekeranye n'ubukungu n'imibereho y'abaturage. Rwose ndibuka iwacu Cyangugu hari amasoko yavukaga buri munsi ku nkengero z'Ikivu, ukabona amato y'abashi aza mu gitondo, ugasanga Ikivu cyabaye umukara kubera amato baje mu masoko y'iwacu. Nimugoroba amato akongera agasubira iwabo, ugasanga Ikivu cyongeye kuba umukara, amato asubira muri Kongo. Ibyo byari ibintu byazamuye kariya karere ka Cyangugu. Babaga bazanye ibihingwa, bazanye amakawa, bazanye ibiryo, bazanye amatungo bayavanye hariya muri turiya turere twacu, maze bakaza bakarangura ibintu, bakarangura amasabune ya za Surufu, bakarangura ibintu. Ndakubwiye biriya bintu koko wa mugani ntabwo byari kuramba. Abanyarwanda niko bakoze kuvuga iwabo. Ahubwo uvuze ibyo ushyizemo mu by'ukuri, ntabwo wafata Butare ngo nako akarere k'amajyepfo ngo ukizwe na kariya bagize akaburi mu burengerazuba iwanye Cyangugu, kuko kariya karere k'Icyangugu yego gafitanye koko ubusabane, ubufatanye geographique no mu byerekeye by'ubukungu na za Gisenyi na za Kibuye, ariko rero kanabifitanye na za Gikongoro na za Butare. Reba hari iwanyu yadize ikansi, twaratemberaga hano yadutembere Nyaruteja, uzi centre ya Nyaruteja, centre de négoce, isoko rya Nyaruteja ikomeye. Amakamyoneti yarahari, abacuruzi bagura amakamyoneti buri munsi, amakamyoneti ajyana amashu ayavanye hariya mu Burundi, baba tubivanye bimwe na bya Burundi na za Burundi, ibirayi ibindi biva i Burundi byambuka biza. Ndakubwiye iriya soko rya Nyaruteja ryari nk'amafaranga udashobora kwibira. Ubu ngubu sinzi nka Cyangugu yakunda kurangura cyane cyane ibintu bizwiho. Cyangugu yafataga bakunda akanyama, kandi babikuraga muri utwo turere, za Gitaramizo, za Butare, aho ngaho za Nyaruteja ya Butare nyine iby'u Butare, ariko nibiva ni Burundi, abatunzi bitwaga abatunzi bakabijyana, bakajyana ayo matungo, bakayajyana amwe bakayakonsoma sur place, andi bakayashyira abashirarya muri za Bukavu n'ahandi, kuko nabo baracuruzaga n'ubucuruzi. Ibyo bimwe bakakora consommation nyine, bimwe bakabyifashisha ku isoko ry'akarere muri za Cyangugu hirya no hino, ibindi bakabijyana mu Banyekongo, bakakura amafaranga cyangwa bakakura ibindi bintu bakeneye. Urumva ko iyo traffic, iyo CPG bavugaga nyine muri kino gihe urebye nta gihari. Ubu byose barashonje bose. Njya mbona icyo kibazo cyo kwambukiranya cy'abo muri za Cyangugu aho ngaho bajya za Bukavu, ni ikibazo gikomeye. Benshi
ahubwo nibo bajyanaga ibintu bakize cyane. Ubu ngubu nibo basigaye bababuza uburyo bagiye no kwihingira, kwishakira, kwipagasiriza. Ni ibintu bibabaje. Tekereza ko ubundi hari ikivu burya ni isoko y'ubukungu butangaje ku bari batuye hariya iwacu. Yego. Hari uburyo butangaje, hari uburyo bwa transport buroroha, ubwo bwo basa n'ababugabanije rwose. Amato ya gisirikare yirirwamo, wajya gusohoka mu Kivu n'ubwato bwawe batisubira iyo waturutse, ugiye gukora iki, bitwaza umutekano, bitwaza ibi. Wajya gushakayo ibiryo, kuko mu Kivu nicyo cyatugaburiraga turi abana, niho havaga za proteine, niho havaga ibintu. Yego, amafi. Nta muntu ushobora gushaka ibintu hirya. Ubu burobyi bwabaye ubw'amakoperative, ba nyirayo ubura bumva. Nta muturage ushobora gushaka ibiryo mu Kivu ngo nimbona bihita umuturage. Hariya iwanyu tugarutse muri kariya karere za Butare, buriya byari isoko rikomeye cyane, za universite zirya, ibigo by'amashuri bibona bariya bagahahirwa, ariya maduka. None ubu ngubu umujyi wa Butare ugenda ugahuramo n'injangwe. Hari umuntu ushobora kubyumva ko wagenda hari ugenda uhura n'injangwe n'imbwa? birenze ukwemera. Uribuka yuko hambere ahangaha baravuze ngo bagiye kugira nka Kigali, noneho baragenda bafata ayo mazu yose ngo arashaje, ngo nibatubaka manini maremare nyine agezweho nka kuriya kw'ibice bimwe na bimwe bya Kigali ngo bafunge. Barabafungira koko, ariko bari bazi ko batabishobora. Abaturage bahari hase bashobora. Na Kigali nuko yahuye n'abariya bafandi bateruye wenda ibirombe bagatero bakahajyana, bakashyira Kigali. none se Butare barateruye bashyira Abanyakigali iyo babasaba kubaka biriya bizu nabo ntabwo bari kubishobora. Niyo bakubwira se wajya kubaka i Butare, icyo kizu ninde wagicururizamo, agacururizamo ibiki bikagurwa nande? Ntabwo hatangira ibizu, hatangira ubushobozi. Noneho ubwo bushobozi bukazasaba nyine aho abantu bahahira, aho abantu bahahira ubwo bukire nibwo bubyara ayo mazu. Ntabwo ari amazu abyara ubukire. Hariya rero byose biracuramye. Urebye ko n'ubundi Kigali gusa ubyitegereje, ni ibintu nabyo byabayobeye, kuko byarabananiye Kigali. Bimaze kubananiye bareba iyo Butare aho ngaho babuje abantu gukora amazu yabo, ati noneho nimuyatere irangi musubiremo. Nyuma y'imyaka sinibuka iba ari ingahe, buriya se urayasubiramo n'amafaranga yo kuyatera irangi buki afite. Ikindi cyo haba harapfuye, harajyamo undi. Noneho cyakora nabonye bavuga ngo batangire bashyira amaserivisi, bashyira ibinini. Ubundi zimaze imyaka nk'iyo ngiyi idakora, iba yarasenyuka. Yarasenyutse. Wahoze uvuga aho n'amayira burya yarasenyutse. None se buryo Butare yanakizwaga na trafike y'ibintu byahanyuraga bigiye za Cyangugu cyangwa bigiye i Burundi. Nta bikiyanyura, nta bijya i Burundi, nta bijya Cyangugu mwagize za Rakurisizi za Kibuye. Ku buryo Butare mu by'ukuri n'undi yari isanzwe iri inyuma. N'ibijya Cyangugu ntibikiri byinshi, uko ibyajyaga Cyangugu, ibyasigaraga Cyangugu byari bike. Joseph, ndakubwiye nta nubwo byari bigeze no kuri 40%. Byose ibyanyuraga Icyangugu byose byarambukaga. None ubu imipaka irafunze, ntabwo babijyana muri Kongo. Ni ukuvuga ko 60% nayo byazaga Icyangugu ntabwo bikihagera. Ikindi cyo buryo ubucuruzi ni ukunezerwa, ubucuruzi buhinzi ni ukunezerwa. Burya hari ibintu bita muri economy morale ya population cyangwa morale y'abacteur, kuba banezerewe. Niba uri umuhinzi ukaba unezerwa, ukazinduka uti isuka yanjye ndayifashe nyikubise ku rutugu, ngiye guhinga hariya imyumbati nzayirya. Imana ni imvura, ngiye imyumbati ni yanjye. Ariko rero iyo ugasigara urwana n'imvura gusa, n'amagara wenda tumubasha guhinga. Ariko iyo ufite abantu bakuriho, urabona ziya nzego zose ngo zitwa ngo n'iz'umutekano n'inzego parazite zitunzwe no kununuza abaturage, mu by'ukuri zibajujubya. Icyo gihe n'ibintu byo bintu uravuga n'uhinze dukera twura duhisha, ntabwo ushobora gutera imbere. No mu bucuruzi rero nuko nguko, iyo ucuruza ukavuga ukabona wunguka, uranezerwa.
ukamera amababa rwose ugacuruza ukagera n'ahantu utatekerezaga. Niko abacuruzi benshi uzi abantu benshi bari bakize ntumenye ko banakize cyane aho hose za cyangwa bari hari babakungu pe utanamenye ko ari abakungu cyane kenshi banitwaraga rwose buryo bwicisha bugufi ntibamenya ko banakize cyane babaga bakize cyane benshi. Ariko ubu ngubu se wakira gute niyo wifite ibintu barakwica uvuze ikintu gikomeye bwana Joseph uvuze ikintu cyo kunyunyuza abaturage. Yego kunyunyuza yego hariya tuzi izo nzego, tuzi amataxe, tuzi imisoro. Burya imisoro n'ayo mataxe arakava mu kintu umuntu yabonye yinjije. Yego ariko ibyo byose aho ubukungu bwa kariya karere bwavaga harahagaze hafi na 80%. Noneho ibyo baka mu baturage byo birazamuka. Nibyo umuntu akibaza ati ese buriya bazabaho bate? Icyo rero ni naho ngira ngo kitwinjize mu kiganiro dufite uyu munsi, aho twasanze ari iwanyu rwose bigamba ngo bahishyuje imisoro 124%. Yego kunyunyuza abantu mw'iyo misoro tumaze kugaragaza ukuntu basubiye ku isuka, niko nkoreje rya jambo abantu bavuga, ukuntu inzara bakeneshejwe, ukuntu bakeneshejwe, noneho bagahindukira bagatanga iyo misoro y'ikirenga y'umurengera. Iyo misoro ntirimo aya marondo, ntirimo ayiki. Kunyunyuza mw'abo baturage ibintu nk'ibyo, imisoro kugeza igihe barengeje imisoro bari bakwiye gutanga, si ishyano. Reka nkwereke gato dusomane inyandiko nabibonyemo. Burya iyo abantu bavuga mu magambo, abantu hari igihe batamenya neza cyangwa se badasobanukirwa neza, hatagira n'udutwerera amazimwe. Yego amazimwe ngo tubandwe habona. Reka nkwereke iyo nyandiko yasohotse mu kinyamakuru ubundi kitavuga leta nabi, kuko ntabwo ikinyamakuru Igihe turabizi ntabwo gishobora kuvuga iriya leta nabi. Ni ikinyamakuru gishyigikiye leta. Umuntu yavuga ko bwana Joseph inyandiko turayisomana ndetse n'abadukurikiye turi kuyisomera hamwe. Ntabwo iki kinyamakuru ubundi gishobora kuvuga leta y'u Rwanda nabi, ndetse muri iyi nyandiko cyo kirashaka kuvuga ko ngo ari ibintu by'ibyishimo, ko babyishimiye kubona. urebye ko bashobora kuba no kubyishimira. Hariya nsanga harimo ikintu cyo gukina ku mubyimba. Ati twarabanyujije yego nibyo baravuga ngo abaturage. Ese hari ahantu uza abaturage bishimira imisoro ku isi? Uzarore ahubwo ubundi intambara y'abaturage usanga bavuga bati leta muhora mutwaka byinshi mukwiye kugabanya. Ariko mu Rwanda ngo bafite ibyishimo by'abasaza. Bahebye rero rwose. Yego murabona nyine umutwe w'inyandiko baravuga ngo amajyepfo abasora bashimiye ko binjije imisoro ku kigero kirenga 124%. Noneho ngo indashyikirwa muri bo zatanze imisoro myinshi kurusha abandi ngo zirahembwa. Inyandiko rero murayibona ngo ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro RRA cyashimiye abasora bo mu ntara y'amajyepfo ko binjije mu isanduku ya leta amafaranga menshi akomoka ku misoro, kuko barengeje intego bari barihaye bageza ku kigero cya 124.1%. Abasora bo mu majyepfo bashimiwe kuri uyu wa gatatu tariki ya 11 Ugushyingo, ni hirya y'ejo, ndetse abandi bahabwa ibihembo mu gikorwa cyabereye mu karere ka Huye. Komiseri mukuru wungirije wa RRA Kariningondo Jean Louis yavuze ko intara y'amajyepfo yinjije imisoro y'imbere mu gihugu, domestic taxes, ingana na miliyari 46 n'ibice bitatu y'amafaranga y'amanyarwanda, ku ntego yari ifite
ingana na miliyari 37 n'uduce dutatu by'amafaranga y'amanyarwanda, bihwanye n'igipimo c'124 n'agace kamwe kw'ijana. Bisobanuye ko ku ntego yari yarihaye y'umwaka wa 2019-20 yarengejeho miliyari 9 zose z'amafaranga y'amanyarwanda. Yavuze ko mu majyepfo hanabayeho inyongera ya 38.8 kw'ijana ihwanye na miliyari 12.9 y'amafaranga y'amanyarwanda ugereranyije n'umwaka wawubanjirije wa 2018-19. Yagize ati byagaragaye ko intara y'amajyepfo yitwaye neza cyane muri rusange, yarengeje intego yagombaga kugezaho bagera ku 124 n'agace kamwe kw'ijana. Bivuze ko bitwaye neza cyane, barenze umuhigo bari bariyemeje. Icyabiteye ni ukumvira amategeko ndetse n'ubufatanye bwiza dufitanye n'inzego zishinzwe kuduherekeza. Izo nzego zishinzwe kuduherekeza ahubwo turaza kubigarukaho. Uwabaye uwa mbere mu majyepfo ni sosiyete yigenga ya Quantum Power yubaka uruganda rutunganya amashanyarazi akomoka kuri Nyiramugengeri mu karere ka Gisagara, kuko yinjije miliyari 4.6 y'amafaranga y'amanyarwanda. Uwa kabiri ni uruganda rw'icyayi rwa Mata rukorera mu karere ka Nyaruguru rwinjije miliyoni 513. Uwa gatatu ni ishuri rikuru rya Protestant mu Rwanda PIAS ryinjije miliyoni 107.4. Uwa kane ni uruganda rw'icyayi rwa Kitabi mu karere ka Nyamagabe rwinjije miliyoni 83.1 y'amafaranga y'amanyarwanda. Naho uwa gatanu aba Alpha Supply Food Company yo mu karere ka Nyanza winjije miliyoni 58. Uwa gatandatu wasoze neza mu majyepfo ni Hotel Lumina yo mu karere ka Muhanga yinjije miliyoni 57.7. Naho uwa karindwi ni ibitaro byitwa Rwanda Charity Eye Hospital byo mu karere ka Kamonyi byinjije miliyoni 56.6, mu gihe uwaje ku mwanya wa 8 ari uruganda rw'umuceri rwitwa Gafunzo Agro Processing Center rwo mu karere ka Ruhango rwinjije miliyoni 38 z'amafaranga y'amanyarwanda. Bamwe mu bahembwe baganiriye n'igihe bavuze ko ari igikorwa bishimiye kandi kibatera umurava mu gukomeza igikorwa bishimiye kandi kibatera umurava mu gukomeza inshingano zabo zo kubaka igihugu. Umuyobozi mukuru wa Matati Company Kanyesige Emmanuel yagize ati icyo twakoze ni ugutangira imisoro ku gihe kandi twita cyane ku gukoresha ikoranabuhanga. Guhembwa biduteye umurava ku buryo tuzakomeza gushyiramo ingufu ubutaha tukaba abambere. Umuyobozi ushinzwe imari n'umutungo muri PIAS Rurangwa Jean Hone yavuze ko indangagaciro y'ubunyangamugayo ariyo yatumye basora neza. Ati mu ndangagaciro tugira iya mbere n'ubunyangamugayo, umusoro rero ntabwo ari amafaranga yacu nayo tuba twakiriye kugira ngo tuyashyikirize igihugu. Ubwo bunyangamugayo tuzabukomeza kandi tuzajya tubutoza n'abo twigisha bose. Abasora bo mu majyepfo kandi barishimira ko imisoro batanze yagize uruhare rufatika mu iterambere ry'ibikorwa remezo birimo imihanda, amashuri n'amavuriro. Guverineri w'intara y'amajyepfo Kayitesi Alice yashimiye abikorera ku bunyangamugayo bagize batuma imisoro yinjira ku bwinshi, abasaba gukomerezaho. Ati bigaragaza ubushake n'imikoranire myiza y'abasora ko batabikora nk'itegeko ahubwo babikora ku bushake bwabo. Turabasaba kubikomeza kandi barushaho no gutanga serivisi nziza kubabagana. Intara y'amajyepfo yiyemeje ko mu mwaka wa 2020-2021 izinjiza imisoro ingana na miliyari 43.3 y'amafaranga y'abanyarwanda. Ngibyo rero Joseph, ngiyo inyandiko twasomye mu gihe yanditswe ejo bundi tariki 11. Hasi nk'uko mubireba nyine hari amafoto y'abo bategetsi, guverineri w'intara, abantu bo nyine bo muri bashinzwe iby'imisoro twayivuze haruguru muri iyo nyandiko. Nuko
ndagira ngo abatureba murabona amafoto y'abo bategetsi harimo guverineri mureba w'intara y'amajyepfo Kayitesi Alice n'abandi nyine bari muri iyo nama muri ibyo birori. Reka twere kubitindaho, sinzi inyandiko turayifite turayibonye twumvise ibikubiyemo. Kana Joseph Ngarambe, abaturage mu majyepfo binuba ko ibyo hano dufite inyandiko nyinshi n'amajwi yabo menshi binuba ko bacupijwe bashubizwe hasi mu byerekeranye n'ubukungu n'imibereho. Tumaze kubivuga mu nshamake mu kanya dusasira iki kiganiro. Ese wasobanura ute ko bari kwishimira ko ngo bavanywemo imisoro myinshi kurusha iyo iteganijwe? Ese ubona byari bikwiye kuba umunsi mukuru cyangwa byari bikwiye kuba gahinda? Reka guha ijambo niwe mpuguke mu by'ubukungu n'imibereho y'abaturage, udusobanurira ibyo bintu twe tudashobora kwiyumvisha. Aba baturage nta nabona nabonye mu by'ukuri kuko baravuga abaturage ariko bakavuga ibigo 8. Ibigo nabyo bahera ku kigo cya mbere kiya bavuze nyine kiya ngo cyabaye cya mbere. Kiya kigo ngo kiriho cyubaka uruganda rwa za Nyiramugengeri rw'amashanyarazi Igisagara. Ese hari ahantu haza Nyiramugengeri Igisagara na hari ahagenza? Ariko zirahari muri biriya bibaya cyane cyane by'Akanyaru. Buryo zirahari hari ibintu by'imfunzo, hari na za Nyiramugengeri zirahari. Si ho honyine mu Rwanda, hari n'ahandi ziri ariko sinzi hari n'ahandi ziri mu Rwanda ariko hariya zirahari. Ariko rero aho mperukira izo nganda zose zagiye mu by'ukuri nazo ubwazo zarananiranye. Nibyo kuva kera, ni ibintu byagomba kuba byarazanye amashanyarazi kuva kera. Wahera ku mashyuza yiri iwanyu, wahera ku bindi bintu by'amashyuza bimeze nk'amashyuza nabyo byo harya mu birunga byatwaye amamiliyoni n'amamiliyari. N'izo nganda ubwazo ziba ari inganda mu by'ukuri bashyiraho bakagufata imfashanyo z'amahanga bakirira bakiga imishinga nabi ubundi bigahomba bigapfa. N'urwo ruganda rero ngo rusora menshi ni ukureba niba koko rukora, niba ejo batazaba batubwira ngo rwananiranye nka ziriya zo mu birunga cyangwa n'ibyiri iwanyu. Ntabwo byatangaza ariko kubera iyi misoro baruvanamo nyuma y'imyaka 2 bumvise bakubye impanga hasi nyuma yo gutanga imisoro ingana n'icyo. Nkubwije ukuri iyo bambwiye nk'uruganda nk'urwo rwa Nyiramugengeri ngo n'imisoro iruvamo, bagombye kuvuga ahubwo abaturage bo muri ako karere icyo bapfana n'urwo ruganda bityo bakatanga imisoro ingana icyo. Ni imisoro nyabaki yihe misoro ko nta gisobanutse kirimo. Niba ari umusoro w'uruganda ni umusoro w'uruganda, ariko abaturage se bahuriye he nabyo simparuzi. Bagomba kuhavuga bati bafite wenda urwo ruganda rufite rukoresha abaturage benshi 4,000. Ibyo 4,000 bisora ayo ngayo simbona ko 4,000 by'iyo kompanyi yubaka urwo ruganda 4,000 cyangwa 5 tuvugira byasora miliyari byumva. Ariko ubundi itangazamakuru igomba gusobanura aho urwo ruganda n'umusoro nyabaki witwa ngo iki. Kuko hari imisoro ku nyungu, tuvuge ko abo bubakisha hari inyungu bafite, none muri iyo nyungu bagasora. Ariko se niba ari ibyuma bavanye hanze none bakabisoresha kuri za douane, icyambere cyo ntabwo ari ibyo mu majyepfo, ni kuri za douane za harya Kigali. Ayo mafaranga yo sinumva ibyo ari byo. Nta nkuru irimo aho ngaho, nta relation mbona y'umuturage muri ibi byose, ntayo mbona. Mu cyayi ngo icyayi cyazanye amafaranga. Ese ni bamwe basoroma se bagize ari amafaranga none bayashyira mu isanduku ya leta? Ni ibintu nyine baba bapfundikanye. Ikindi cyo rero context insomyi ya nyandiko wanyoherereje narebye uwuhe mwaka. Icyo cya mbere umuntu yagomba kwibaza exercice icyo bita umwaka w'ingengo y'imari, ni nawo mwaka w'imisoro bawuvuze 2019 uwo bawuvuze. Noneho bamaze kubivuga rero
abasoreshwa buriho bavuga bariya bahembwe rero ufate ugateranya iriya mibare buriya igihe kingeranye ntarabasha kuyiteranya ariko unagereranije ugafata ziriya miliyari bari uriya wahembwe menshi cyane iriya ngubangira mu gengeri miliyari imwe enye na miliyoni 600 ukurikiyeho ni miliyoni 500 buriya Uganda rw'amata igice cya miliyari bityo rero abandi ni miliyoni 80 50 bose babaza bakagera ku 8 sinzi ko byose ubiteranyije byagera kuri miliyari 8 sinabashe kubiteranya miliyari 8 kuri izo ngo 46 rero urumva ko izindi 30 n'izindi na 30 na tuvuge n'8 n'esheshatu nizo zagombye kuba ziva mu baturage ariko se wigezeho n'abavuga abaturage nyine nibyo babakame ibyo ari byo icyuvuze koko ubundi iyo uyu munyamakuru nk'uyu we yanditse ashima arata yo aza kuba umunyamakuru ushaka kumenya ibyerekeranye n'imibereho y'abaturage n'ubushobozi bwabo aba yarebye ibyasozwe akareba izo nganda akagaragaza na impact z'izo nganda aho bihuriye n'abaturage akarere icyo gihe niho warata akarere uti ako karere ndakarata kasoze kabikwiye koko ariko ngira ngo yabikoze abishaka kugira ngo atagaragaza iyi misoro kinyuranyo cy'iyi misoro n'ukuntu kiri hejuru bayirata byamugora ubushobozi bw'abaturage bakikije ibyo bigo byasoze kuko nta impact y'ibyo bigo ku buzima bw'abaturage kugira ngo nicyo cyamuteye ipfunwe birumvikana ariko reka tumubwire nyine ibyo aho yashatse kutubindikiranya tubamubwire ubundi byo no kuba babishyize mu majyepfo ntabwo babikoze nkana kuko ayo majyepfo bazi ko ni mu karere kazambye cyane uruye gashobora wenda kuba sinzi mu burasirazuba nabwo ntibumeze neza ariko amajyepfo rwose ni nabi urakazi ni iwanyu urabikurikira byifashe bite ese koko ubona ari akarere kari gakwiye kuba ka mbere kakaratwa mu gutanga imisoro kabigirwa n'iki urabona umupaka n'ubundi urafunze abarundi burya bahazanaga ibintu byinshi bagafata n'ibindi byinshi imipaka irafunze hashize igihe kinini kubera kutumvikana n'Uburundi imipaka irafunze n'Uburundi imipaka muri Kongo nawe wabivuze ko nta kigenda kuko burya ako karere gafite ukuntu nyine gakorana cyangwa ubwo bose bakora muri Kongo ntibigenda none se urumva ubwo bukungu bwako bushingiye kuki nta kintu no kuhashyira ibyo bintu urabona n'ibiriya bavuga ngo ni umwaka w'umusoresha nyine wo kujya kwishima mu by'ukuri nta musoresha wishimishwa no gukamurwa ubwo bayikoreye ubutare ni nko kwereka mbese abarundi uko mbitekereza kwereka abarundi bati dore mushobora gufunga imipaka yanyu ariko aka karere ahubwo kararengeje mutarayifunga byari bimeze nabi ngo umwaka yifunga noneho akarere karakize karasora ariko rero urebye ukitegereza neza iyo misoro bavuga ariya mibare batanze bariya 8 ntabwo bigeze kuri miliyari sinabashije kubiteranya ariko sinzi ko bigeze no kuri miliyari 6 harenye ni 600 ariko abandi ni miliyoni 500 igice cya miliyari abandi ni za 50 ngahe ubiteranyije mu by'ukuri wenda birabyara nabyo miliyari no wenda byaba atari menshi cyane ariko jewe icyo ngira ngo wenda utusobanurire neza wowe ubizi ni ukuntu ako karere gakennye bikomeye gashobora gusoreshwa imisoro irenze ubushobozi bwako ko ari ikiyumvikana hano nuko niba abantu basoze birengeje ikigero no kuvuga ko ibyateganije gusoreshwa byarakozwe nabi cyangwa se nibwo yarakozwe neza noneho abasoresha bakaba barabikoze nabi ahubwo bakaba barasoresheje
kwa kundi bavuga ngo umuntu akamana yo mu ihembe, bakaba baranyunyuje abo baturage kandi umaze kubisobanura ukuntu ari banya kwigendera. Ibyo bintu wewe ndufite ukuntu wabisobanura wivuguke, ariko nta kintu numva kiza kirimo muri ubwo bushobozi bwombi. Yego, ubundi iyo misoro y'ibigo se n'ibingahe muri kariya karere ni bike cyane. Nibyo batahembye bagombye kubivuga ko ni bike. Noneho barangiza bakavuga bati twahakuye imisoro yitwa gutya y'ubu bwoko. Urugero natanga ni imisoro tuvuga abakora muri ibyo bigo si benshi cyane. Amafaranga baca ku mishahara, taxe kuri za revenu. Hari ibigo nyine bicuruza bikagira taxe sur le chiffre d'affaires, amatv ari amatv batanga ari ayo n'abaturage batanga gusa. Rero abo baturage ayo amatv n'abaturage, taxe sur la valeur ajoutée n'abaturage, nibyo ni umukonsomateri yatanga. Aho bagombye rero kuvuga bati dore TV uko zingana muri kariya karere, dore taxe sur revenu uko zingana muri kariya karere, dore n'izindi taxe ko za douane zo kuko harafunze nazo mbona za douane. None dore taxe za douane zo ni zijya no muri leta yo hejuru, ntabwo ari aba yo hejuru. Yego, niyo wazikura ku Kanyaru ziba izo hejuru, ntabwo ari iz'abaturage b'Ibutare na gato, ntabwo ziba ari izabo. Sinzi rero biriya bintu byose ni urujijo, ntacyo bisobanuye. None tugaruke, sinzi niba ari ikintu wabonye kuri uriya mubare bavuze nyine ko bayesheje umuhigo nyine bakawurenza, ngo miliyari 46 na miliyoni 300. Urebe kuri paragrafe yanyu intego bafite mu mwaka utaha niyo gusubira inyuma o miliyari 3. Wa mugani kuki bateganya ibi bikeya, barateganya gusubira inyuma. Nibyo turabona ko bateganya miliyari 43 n'ibice bitatu. Mu gihe bavuga ko hejuru abantu batanze miliyari 46 n'ibice bitatu. Barateganya rero guhomba noneho miliyari 3 mu mwaka utaha. Iki nacyo wa mugani ntabwo gifututse. Bose bazahombeshwa n'iki kandi bameze neza kandi abantu bishimiye gusora kandi abaturage nyine bazamuka basora. Iki kizatuma noneho intego wejya munsi yo miliyari 3. Nabona ni ibintu yego iki kinyamakuru kirogeza, ariko n'umukogeza ubundi ni ikinyamakuru cyavuye muri za universite nazo uzageseye ku mugani w'abarundi w'abaturanyi. Kuko za universite nyinshi urabona zero zirafunga, bagafunga na banyirazo. Wabonye uko bafunze uriya wari premier ministre nire yagitwe. Yego, iri muri kariya karere. Yego, rebi ya Kicukiro imaze gufunga nayo n'izindi zizafunga, kandi zizabuzwa n'iki gufunga ko igihugu kimeze nabi, ubukungu bumeze nabi. Bari baravuga ubukungu badafite, ntabwo bafite na gatoya. Umubare we nduze kubigarukaho uvuze za universite. Kuvuza universite unyibutsa ko muri abangaba nyine ngo baba indashyikirwa harimo universite y'abaprotestanti. Wabonye amafaranga yishyuye. Yego, byumvikana bite ukuntu bari abantu bacuruza za service universite? Wabonye iriya PIAF yari PIAS bari PIAS. Wabonye biriya bitaro. Yego, tuzi ibitaro bihora bitaka bivuga yuko bitishyurwa ku mafaranga ari za mituweli. Ikigo cya RSSB kitabishyura, ukuntu abantu batishyura za mituweli, noneho ibikoresho, imiti. Mbwira ukuntu wakwiyumvisha ko ibitaro bishobora gusora bikaba indashyikirwa mu karere gusora. Bwana Joseph, iyo bitaro wanareba ibitaro ese ni ibyandi ibyo bitaro ubwabyo bavuga ngo ni ibitaro byigenga byandi, kuko fata ziya za izine zahoze ari za leta ari za Rwanda. Izo za izine za Kitabi n'izamata nizanyira mu ngo nizanyira mu ngi, harimo no kuzamamaza hariya no kumvikanisha yuko zicunzwe neza kandi ari zarafashwe n'amabandi.
nabyo niko nagira ngo iyo propaganda nayo irashoboka. Hari propaganda, hari ibintu bya propaganda gushyira imbere nyine. Ushobora no gusanga rwose ibyo bintu byose ni ibintu babe bishimye mu cyama, batireka tuvuge ko ibi bintu bikora byiza cyane, bisora cyane, mu by'ukuri ari inkingi z'iterambere. Ni ibintu byabo bashaka gukora muri za project. Iyo ubyitegereje rwose neza, ntabundi akarere nta kigenda, niyo misoro mu by'ukuri mu gihugu, ufashe igihugu cyose, ufashe igihugu. Ese covid twibagiye kuyivuga, bizazaguma mu rugo kuzahagaritse ibintu byose. Nibyo ubu ngubu ibintu byose uyu mwaka wose iyo misoro yose bayitanze muri covid, kuko covid ifashe uyu mwaka wose wa 2020 nyine umwaka w'iyi misoro. Uriya mwaka w'imisoro ni uguhera mu kwa gatandatu k'umwaka ushize kugeza guhera mu kwa karindwi, ku ntangiriro z'ukwa karindwi kugeza mu mpera z'ukwa gatandatu z'uriya mwaka. Ariko rero icyo gice cya kabiri nta nubwo bigeze muri kimwe cya kabiri cy'umwaka. Birakigeraho wenda tuvuge ko ari kimwe cya kabiri. Umwaka kimwe cya kabiri ni hafi, kimwe cya kabiri ni covid. Urabona harimo ibice bibiri. Kuva nyine twajya muri East African Community, burya umwaka w'ingengo y'imari twawushyize ku myaka 2. Utangira ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi, ukarangira ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu k'umwaka ukurikiyeho. Umwaka rero bakuyemo iyi misoro ni uguhera ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 2019 bakageza no ku itariki ya 30 2020, 30 z'ukwa gatandatu. Ubura umwaka wuzuye. Icyo gice cya kabiri rero guhera mu kwa mbere uroye hafi aho ngaho hari muri covid, harimo igice kinini kirimo covid. Abantu bicaye mu ngo, inganda zifunze, amashuri yaratashye. None amashuri yabaye indashyikirwa mu kwishyura imisoro. N'ubu niyo gitangira nta cyumweru gishize aratajya harya ayo mashuri yandi nka rya shuri ryabaye rya kenshi ryo ryabishoboje iki ko ryari rihagaze. Oya, ibitaro bifite abantu bivurira ubusa, kuko covid bigitangira bavuriye ubusa, abantu bari bayirwaye. Ibitaro byose byakiriye abantu bibavurira ubusa. Urabibona, ibintu ni ibintu bahimba bakabihimba nabi, barabihimba bakanabihimba nabi. Noneho bakavuga bati umwaka utaha tuzakugira miliyari 43 kandi gusubira inyuma. Wari wabona intego yo gusubira inyuma tuzaba twasubiye inyuma ho miliyari 3. Ikindi kandi none bavuga prevision ari ubwo integanya ingengo y'imari, yego, bazavuga ko bayizamuye ya 2020 bakaba ko yazamuye. Mwese izazamurwa n'iki kandi imisoro izagabanuka? Ngibyo nyine barabeshya. Nawe ubu ni wankanguye gusoma reality ko genzi ko babeshya bakabeshya giswa. Ntabwo nari nayirebye mu by'ukuri, utarambwira utireba bino bintu ntabwo nari ko nabirebye. Nta kintu kirimo, nta kintu kirimo. Turivugira ku karere kuko imibare nta kivuze, nta kiriho ivuga na gatoya. Kuko ubundi bagomba abasoreshwa ni bande, nihe bihuye n'abaturage, kuko bo n'abaturage tuzi neza ko barimo muri ibyo bintu by'yo misoro barimo. Kuki batabavuga? Ariko none ngo turebe tuturugo ruhari nyine rwa miliyari zindi zisigaye, tuvuge wenda hafi 36 ni abaturage basoze mu biki. None duhereho tuvuga tuti imibare biherekana yuko abaturage bakamuwe. Nibyo barakamurwa. Wenda uratekereza uti iyo misoro yo gukamura abaturage basora imisoro ifite amazina n'idafite amazina. Ngira ngo ujya bibona rimwe na rimwe, hari igihe abanyamakuru banyaruka bakarikocora bakavuga iriya misanzu bakora y'imitekano, y'isuku, iy'amarondo, hari imitekano n'ibindi, y'isuku, hakaba y'amashuri, y'akarere, kuko imisoro ntabwo ari y'akarere. Ya misoro bavuze yinjiye mu isanduku ya leta, hakaba imisoro y'akarere, hakaba imisoro. Ibikamura rero hari yo mu isanduku ya leta, kuko abaturage byo yose bibageraho, ariko ntibatweretse nyine participation yabo no muri ako kaga.
batweretse ibigo 8 ibindi bisigaye umuturage muri ibyo bigo roro y'umuturage ni iyihe ntacyo berekana na gitoya ko bagomba kwerekana yo bakubwiye ubwoko bw'umusoro niho bushite ubona umuturage rero ukavuga uti umuturage yagizemo uruhare yararenganijwe yaroroherejwe se kandi ikindi cyo muri bino bihe bya covid wabonye ko benshi bavuga rwose ko kababayeho ibi nibigo bariho bavuga bati hera ku bigo by'i Kigali hariya nyine niho ubukungu bwose buri mu by'ukuri bati rwose bati boroherejwe kuzishyura nta nubwo bavuze ngo imisoro imwe bazayivanaho nta n'imfashanyo mu by'ukuri igaragara yatanzwe ku bigo nk'uko biba ahandi uzaho mu Bubiligi utuye hano mu Bufaransa leta ikora mu sanduku yayo ikagoboka ibigo ngo bidapfa ibigo bya transport leta irimo kubishyigikira kuko byaguye hasi mu Rwanda naho bumvise bavuga ibintu by'amahoteli muri aba batanze imisoro myinshi bumvisemo hoteli iba ari Lumiya hoteli y'Imuhanga nayo ngo yabaye indashyikirwa iyo hoteli yabaye indashyikirwa mu y'Imuhanga nayo wiraramo y'Imuhanga ntabwo ari i Kigali ntabwo ari iyo mu Birunga ntabwo ari iyo muri parike Akagera ni y'Imuhanga abantu bajya kwacumbika baba bagira ibintu kinyaburanga by'u Rwanda biri ku buryo iyo hoteli yabarije amahanga menshi bakayishyira mu bintu biri classe mu 8 mu majyepfo urumva mu majyepfo kuntu asa iyo hoteli itazwi igomba kuba itaranenjeje ibyo bakayikubitamo ngo kuki umujyi ukomeye ubundi wagombye kuba ukomeye ni Butare na hoteli zihaba uretse ko nta nazo zarashize ntuvuge kwa Kampiyo ashwi ntuvuge za ibisi na za Popo hari n'utundi twari twubatswe ariko zose zarahenengeye none se iyo hoteli ku mugani wawe nibande bayiraragamo muri yararwamo nande agiye kureba ikinyaburanga batuma yarara aho hantu ni abari yego nta bucuruzi buhari bukomeye Muhanga ni ruhande rw'i Kigali abantu ahubwo besigaye benshi bakora bataha bakora i Kigali bagataha i Muhanga aho ngaho bajya gucumbika se muri ayo mahoteli Muhanga bayakoramo iki bajya he bari mu biki hari ibiki hari ikindi kintu agira ngo twihute kugira ngo tuze kurangiza ikiganiro kuko hari izindi gahunda zitaza kugerekerana yego ikintu kindi ndashoboye kumva ni ukuntu ako karere barata ko kasoze mu kigero kirengeje icyo kagombaga yego ariko nareba ibikorwa remezo bikorerwa ku karere birimo no kuzamura uwo mujyi birimo no guteza imbere inganda ziri muri ako karere birimo guteza imbere ibikorwa rusange muri ako karere ngasanga dufite ibintu byanditse hano dufite amajwi aho muri ako karere bavuga bati leta nta kitumariye imihanda muri kariya karere nta yubakwa amashanyarazi ibintu by'amazi mu turere twinshi hariya mu tugari dutandukanye hariya barataka dufite inyandiko hano zibivuga kuki iyo misoro bayinyunyuza bakagenda bakabibagirwa bakayibuka gusa baje kubasoresha ntibagire ikintu basiga aho ngaho ni ikibazo mu byerekeranye na za politiki z'imisoro n'imizamukire y'igihugu Bwana Joseph ibyo ni ukuri bivuze wenda tuzabigaruka mu kindi kiganiro cyerekeye wowe urabizi kuturusha kuko ni n'iwanyu ufite n'amakuru aturukayo hariya harapfuye rwose hageze aho umwanzi ashaka uburyo bwose kugira ngo hazahure byasaba imbaraga zidasanzwe za leta birashoboka ariko bisaba kuhamena amafaranga atagira ingano kuhamena amafaranga atagira ingano rero ukora ibiki uvuze ibyo bikorwa remezo mu by'ukuri iyo zone ushobora kuyigira nyine nka zone zindi zazahaye ukavuga uti umuntu uzahakora investissement nzamukuriraho imisoro y'imyaka 5 niko bakora promotion burya iyo ushaka akarere kujya mu kazamure
leta ifata icyemezo cy'uko iyo circonstance aho hantu uzahajya izamukuraho nk'imisoro ku myaka 5, 6 gutyo bakareba bagakorana n'amasezerano. Bityo rero uba bashyize n'ibikorwa remezo, amazi, amashanyarazi, birumvikana amashanyarazi ahagije atari yari yakuvuga ngo yo gucana gusa udutara. Mfata urugero kuri ibi bihugu tubamo, hano mu Bubiligi muzi ko harimo akarere ka ruguru kigenga ka Flandre k'abafarama n'akarere ke mu majyepfo k'abawalo. Yego. Noneho kuko ubukungu bukomeye cyane mu bafarama, yego, hano iwacu nitwe dufite inganda nyinshi, nitwe dufite ibintu by'ubuhinzi, nitwe dufite rwose tugize ubukungu bw'Ububiligi. Noneho twebwe imisoro dutanze barayifata bakayijya kuyishyira mu karere muri Waloni epfo. Yego. Kugira ngo naho kazamuke. Nicyo bita solidarite cyangwa se solidarite, sinzi ijambo umuntu yakoresha mu Kinyarwanda. Umuntu yavuga ko ari ubwisungane. Ubwisungane bw'uturere. Akarere gakize kagafasha agakennye. Niko bimera. Ukuvuga ko rero numvise ibyo ushatse kuvuga, ni ukuvuga ko i Butare ahubwo aho kugira ngo banyubize imisoro bagombye kubagabanyiriza imisoro, kuyigabanya, kuba barayigabanije, ndetse ntibashobore no kwishimira ko basoze cyane, ahubwo bakabagabanyiriza gusoresha batariho, ahubwo bakayivana ahandi bayijyana i Butare. Rwose niko bimeze, kuko ubundi umusoro abantu barasora nyine nk'ibyo wari uvuze nyine byo kuvana mu karere ahangaha kameze neza ujyana mu karere katameze neza. Iyo solidarite uvuze ubundi muri terme y'imisoro babyita la redistribution. Ubundi leta nyine ikusanya ubukungu nyine amafaranga imisoro, noneho igafasha abatishoboye, abantu, uturere gusaranganya. Gusaranganya, yes, kwa gusaranganya. Mu yandi magambo rero abagombye ahubwo kubona mbere yo kugira ngo batange, kuko ntacyo bafite, nibo bavuga ngo barishimiye ko babanyunyuje. Abantu yoza kuba ntabazi, navuga nti baziza ijambo ry'Imana barariminuje, ngo bafite bazahabwa, abadafite biriya bintu ni ibintu ikintu kinene. Ako karere kazaha ahubwo bagombye ahubwo kukuraho imisoro myinshi bakayikuraho, ndetse n'ibigo bakavuga bati ibigo bizahajya kuhashinga nyine gukora implantation, kuhajya bazabyorohereza ku buryo bwose. Korohereza kwa mbere ni infrastructure, no kuba bahaye ibyangombwa by'ibanze, cyane cyane imisoro, kubakuraho imisoro cyangwa ukayigabanya bikomeye, incitation. Bityo ibyo bigo bishobora kuhajya imyaka runaka ya mbere bagasora bike, bakorohereza cyane abantu bose, ikaba nka ka paradizo, ibyo bita ka paradizo gatoya ku byerekeye by'imisoro, ni ukubaho abantu badasora cyane. Bityo nyuma y'imyaka 10 bamaze kugira ubukungu, bamaze gukira, none bakazatangira bakazasora rwose, nabo bagafasha abandi. Ubu rero kuvuga ngo ako karere kazahaye ngo nikabaye indashyikirwa, urumva icyo ari cyo. ni ibintu biruhije kumva, kuko iyo urebye i Butare niho ngewe isura ihita inzamo mu mutwe, muri uyu mujyi wa Butare na kariya karere kaho, na za Nyanza. Amakuru ngewe mbona ni amakuru agaragaza ko aba bantu bagombye gufashwa nabo, kandi barataka nk'uko tubona amakuru. Uvuze Nyanza, reka nkubwire rwose, njya nganira n'abantu baranabinyeretse, ndanabifite ku mafoto, aho arya mangazini yegereye isoko rya Nyanza, urayibona niho hari mu by'ukuri iruhande rw'amashuri, arya amaduka yegereye isoko, amenshi yarafunze. Banyereka ati hafi ya yose arafunze rwose, kuko babasoresheje umurengera, abacuruzi barafunga, ibyo gufunga bimeze. Nyanza rero nayo ni umujyi ukomeye, burya ni wabo ubucuruzi. Wahuze uvuga izo za Gitwe hose, Gitwe Nyanza buryo ni bimwe. Higeze kuba
higeze kuba umutima w'ubukungu bw'u Rwanda. Yego ubundi aho hose harazambye. Arabwira ati ni ukuborera gusa ati nta ari amaduka yose arafunze, abacuruzi barafunze, baraje barabakamura batanga ya nyuma, barangiye barafunga bajya kuryama. None se ayo majyepfo hasigaye ubwo Muhanga yonyine, icyo bita Muhanga ya Gitarama, icyakorera irakanyakanya Gitarama, iragerageza ko nukugerageza kubera ko iri hafi wenda y'umujyi za Kigali. Wavuze ko abantu basigaye bajya guturayo bavuye muri Kigali. Hari duke tutarukira. Hari na dinamike wenda yari ifite burya kuva kera, Butare yari ifite za dinamike ziya za Ruhango. Burya nabo n'abantu b'abacuruzi ku muzi. Burya Butare barafungusioneri, ntabwo Butare burya mu mujyi burya bari abantu b'abafungusioneri. Burya abacuruzi benshi bakomoka ku za Gikongoro, abacuruzi benshi bakomoka muri za Gikongoro. Aho hose yarazambye Gikongoro, nabo babaga bavana hariya za Cyangugu no mu Banyekongo. Ibyo byose byarapfuye. Butare rero nk'abacuruzi simbibona abenshi barafungusioneri, Abanyabutare benshi barafungusioneri. Abacuruzi benshi bakomokaga za Gikongoro, ariko nabo bafite za exploitation, urazumva ko zabaga zigira amazahabu, amatrafik anyuranye nyine urayabone muri utwo turere. Byose rero ngubu bisigari ibintu by'agatsiko gusa kwikorera, bitari nagere, nta kintu gihari. Ziya za Gitarama baracyakanyakanya, ziya za Muhanga gukanyakanya, ariko naho gukoroye nta hari ikisi. Yo witegereje neza ubona hari viable byibuze gatoya ziya za Ruhango, ariko nazo siko zagombye kuba zisa. Hari ikisi ahubwo wenda bavuga uti ntizapfuye zuzinda ziracyameze uko zari, ariko iyo ugitegereje nazo ni fige mu gihe nta kintu kinini ubona gihari. Ikintu ubona aho ibintu ubona hari isura ko narebye na za Ruhengeri, ndeba n'ahandi na Ruhengeri kandi ifite na tourisme ubundi yazamutse, tourisme infrastructure za tourisme zarazamutse mu Ruhengeri, naho tuzahagera. Ariko naragiye ndareba mbaza n'abaturage baho, naho bambwira kuri nta kintu, hari ibintu bike cyane, ari ukuvuga amagambo gusa. Amagambo gusa. Tuzajye mu turere twose, tugende mu turere twose, haba kuri no radio, haba ku zindi, tuzagende tuganira mu turere twose, tutuganire. Nta bukungu buri mu gihugu, byose babishyize Kigali, kandi na Kigali nayo buriho burahirima, na Kigali burahirima, buriho burahirima burya. Ni serum ni Kigali burya ni ibizu gusa biri aho ngaho, birimo ibibazo bimaze igihe bigenda birushaho gukura. Ejo ukazabona rwose byabaye umwaka, nta bukungu buri mu kiriya gihugu mu by'ukuri. Hari ibintu bakoze nyine byo kwereka isi vitrine, dore Kigali nziza n'isuku bishashagirana. Ibindi bisigaye rero nk'ubwije ukuri nta kintu mbona muri kiriya gihugu mu by'ukuri. Ni ahubwo gitunzwe n'imfashanyo, no gufasha imfashanyo nyinshi n'inguzanyo bakazishyira mu bantu bakeya. Urabivuze, twazakira wenda ikindi kiganiro Bwana Joseph. Inguzanyo nazo ziraca ibintu. Wowe ufite amakuru byaze bikunze ahagije kuri ibyo, ariko bavuga ko inguzanyo ubu ngubu ngo zishobora kuba zigiye kugera kuri 70% by'umusaruro mbumbe, cyangwa se byaraharenze. Ibyo nibyo Banki Mondiale yemera, byaraharenze kera. Wowe urabizi, tuzabiganiraho icyo gihe, tuzaganira ku musaruro mbumbe, ni nawo naheraho, kuko niyo misoro unageranya ku musaruro mbumbe. Nzagusetse nigeze hari ikiganiro ntakoranye na radio yanyu, sinzi impamvu Sebahira atampamagaye, ariko nagikoze kuri radio yacu, ikiganiro cyerekeye nabyo ndumva cyari ku misoro. Nerekana hari ibyo nerekanye nzana na nosiyo yindi, wenda tuzakiganire, nshobora kugisubiramo gatoya turiho tukiganira, ukareba ukuntu tuzavangamo nyine ibi bishyashya. Niba bishyashya ndibaza ko ari hambere, tuzashyiramo za irema nshyashya nk'izi zose. Performance ku misoro ntayihari mu Rwanda mu by'ukuri, ugereranyije n'umusaruro mbumbe. Ibyo nabikwereka rwose, biroroshye. Imibare yabo kandi yerekana yuko batatera imbere, badashobora no gutera imbere na gato.
na gato mpereye kuri disikuru umuntu witwa Christine Lagarde uriya perezida wahoze ari directrice generale ibyo babwiye kuri disikuru ye nkabereka nti dore ibyo yabacyuriye dore noneho nyuma y'iyo myaka yose ahubwo hamwe mwagiye musubira inyuma nta nahamwe mwateye nabi kurusha mu yandi magambo nuko gukamura abaturage burya hari ikintu bita elasticité mu yandi magambo bikaba byakuruka ukavuga uti mfite marge nini ukaba wakamura ku mugani ariko ngubu yararangiye iyi rwose hose mu gihugu kandi ibyo nzabikorera kuri karere k'iwanyu nyine nk'uko twabivugaga ikintu cyantangaje ni uko iriya leta izi ko kamerewe nabi kuko iyo nibutse impamvu yatumye banajyanayo uriya mu guverineri wariyo bavanyeyo bakanamufunga hari uriya umusirikari uriya Rurayi nuza Gasana Emmanuel Gasana Rurayi bamujyanyeyo kugira ngo ashyireho umunya azamura ku karere bavuga ati kuki akarere ka Huye kuki ntara y'amajyepfo kuki imeze umurwa mukuru w'ubushinga ku Gikongoro ngo niho hababaye cyane ngo agiye kwazamura none nawe ntazabaye barabizi ko karere kazahaye ariko bari kujya kugasoresha imirengera irenze iyo kagombye gusora ibyo bintu birarenze harimo impamvu hari zindi ubona zindi zirimo zishobora kuba ziri inyuma impamvu ziri inyuma ubwo nitwanazanyemo za done zindi za parametre zindi ziri muri kariya gatsiko za moko wowe uri n'umunyapolitiki utagira ndi n'umunyapolitiki abatwumva bamenye ko wowe ufite ubwaguke mu kubona ibintu si ibyerekeranye n'ubukungu n'iki ariko no mu byerekeranye na politiki ufite uko ubibona oya nabivuga ibintu uko biri rwose urabona ni za politike z'udutsiko dushingiye ku bwoko udutsiko dushingiye ku bwoko turagenda tugafata vitrine burya byarahoze ni Bujumbura ku ngoma za bari abatutsi b'Ubujumbura bari Bururi urabona b'abahima b'Bururi kuva 66 kugeza 2003 burya ibintu byose byari Bujumbura nyuma y'Ubujumbura byari Curaburindi nibyo mu Rwanda rero rwa Repubulika hari kwita cyane ku majyambere y'abaturage kwita ku majyambere y'abaturage ni no kusaranganya ubukungu kutaba ngo byose Kigali oya umurwa mukuru wabonaga yo guzamuka ariko n'ahandi hazamuka ugasanga n'ahandi bafite ubukungu bwa ngombwa amasantere menshi cyane aho wasanga amatota hirya no hino mu giturage mu dusantere ubusantere nta hantu wakoraga kilometero 10 udahuye n'agasantere iyo politike rero y'iterambere risaranganyijwe yarapfuye yararangiye barayishe neza barayirangije ku buryo nakuri risaranganije kandi rishingiye ku mizi nyayo kuko abantu babaga bafite ibyo bintu bazamuka wasangaga abagavuye mu baturage bitari mu imyenda cyane aba bantu bose babaga barazamutse mu bucuruzi muri biriya wasangaga abafite imyenda ari bake ari ibintu biva mu kazi nyabyo mu byo bakora yego umucuruzi wa runaka muri gasantre kanaka akazinduka ajyanye abaturage muri Toyota ye n'ibintu apakiye by'ibiribwa akagarura azanye produit fini importé akazizana mu giturage aho ngaho ubu rero izo zantuze za chaîne de distribution zarapfuye rwose ubu hari ibindi bintu tugomba kureba bityo rero niyo misoro kuvuga ngo urajya kuyikora mu giturage baranabeshya ni ibintu byo barahimba bakarehimba kuko ucyuze mu nyurabwenge nta kuntu ahantu baba barahakenesheje kuriya nko mu karere k'iwanyu hariya noneho ngo cyangwa se mu ntara hanyuma ngo akura umusaruro ni ibintu bijya mu byerekezo bihabanye rwose bihabanye neza iriya misoro ni imihimbano abaturage barabanyunyuza nakuye nti hari imisoro n'ibitari imisoro ariko binyunyuza abaturage bigakamura umuturage ibyo birahari biranazamuka ibyo birazamuka kunyunyuza umuturage birazamuka
Nagira ngo dusoreze rero kuri icyo kintu nyine dusoreze ikiganiro cyacu kuri icyo kintu cy'ibintu biri inyuma, politiki rusange, ibintu biri inyuma, ko baravuga ngo abaturage, ngo iyo uvuze ibidakorwa neza muri kiriya gihugu baravuga ngo urangisha abaturage leta. Washaka gusesengura nk'ibi ngibi ngo urubaye umwanzi w'igihugu urangisha leta abaturage. Ibi bintu bifite uburyo rusange umuntu yabibona gute? Kuki leta ihimba ibi bintu? Kuki itarekera abaturage amahwemo mu byerekeranye n'ibyo bagomba kubatunga, imizamukire yabo, ibibatunga? Ese ibikora ifite inyungu ki? Ifite inyungu zo kugumana ubutegetsi mu by'ukuri, zo gushyira abaturage mu icuraburindi, kandi uburyo bwa mbere bwo kubashyira mu icuraburindi no kubakenesha no kubasonzesha. Mu by'ukuri barabikoze kandi babigeze kure, birazamuka ibyo byo birazamuka cyane. Mu gihe rero abaturage bameze gutyo, ku mugani bageze aho ngaho nabo bakakora nk'ikintu cya mitasiyo, bakabura ambition. Kwa kundi nahoze mvuga, ni umuturage yazinduka ajya guhinga imyumbati cyangwa ibijumba bye azi ko azabirya ari ibye, abafite umurava, abafite amababa. Undi akabuzinduka ajya gucuruza avuga ati ibi ni ibyanjye, sindi buhure n'abantu bankama, ngo nimva no mu nzira mpure n'abandi bantegereje ku misozi. Nta koperative imuri hejuru ngo nta koperative imuri hejuru, nawe akora ibitangaza. Izo infrastructure zose rero nizo kugira ngo umuntu zimukame kugeza mu ihembe nk'uko wabivuze. Iyo rero abantu nk'abo bafite warabagenje gutyo, ku mugani basigara batekereza icyo barya gusa. Ntabwo bashobora gutekereza bati turenganye kuri ibi ngibi, bati umwana wacu agomba kuzamuka akagira aho ava nawe akamera nk'abandi bose. Hari abaturage urabona uko bimeze mu bukungu ni nk'ako bimeze kuri mu mashuri. Umuturage nyine azaguma ari umuturage, abyara twavuye mu giturage twese, abo muri za generasiyo twavuye mu giturage, turazamuka, nta hantu utashobora kugera, nta hantu utashobora kukugera. Amahirwe yaranganaga ku mwana w'u Rwanda uwo ari we wese. Nubwo bavuga ngo bahaye amahirwe yo kwiga abana, ariko se abana bazamuka bavuye mu giturage ubu bangana iki ugereranije natwe twavaga mu biturage tukagera mu myanya iyo ari yo yose, tukageramo yuko twanize. N'abategetsi twigana n'abana b'abategetsi, twiganaga n'abana b'abategetsi, ntabwo bageraga amashuri yabo. Ayo mashuri nyine yanafatwa, yego, tukanganya amahirwe nyine. Ibyo bintu rero uravuga uti bigamije iki? Bigamije mu by'ukuri gukora ku buryo agatsiko gategeka ubuziraherezo. Ako gatsiko rero kanashingiye no ku bwoko, tujye tuvuga ibintu uko biri. Navuze Burundi mu kanya, niko bakoraga. Mu Rwanda barakora nk'ibyo abarundi baretse, ahubwo abarundi barabiretse. Kandi ibibazo abarundi bafite muri kino gihe, kuba batarateye imbere cyane muri kino gihe nk'uko bivugwa, yewe ntabwo mbishyira ku ihinduka ry'ubutegetsi, mbishyirwa ku butegetsi uko bwabayeho muri iyo myaka ya 1966 kugera muri 2003, bikanajya no mu ntambara. Buri ekonomi yo mu Rwanda na artificiel, uko harimo ubucanshuro ku dutsiko tundi tw'amafiya to mu mahanga, bakabahesha imfashanyo, bakabahesha inguzanyo, bityo bakaza bagakomeza kwerekana ubukungu budahari mu by'ukuri, budasangiwe, bw'abantu bake cyane, ahantu hato cyane ariho Kigali, ariko naho hatazakomeza gutera imbere nk'uko byagiye bigaragagira. Ngo wabonye ko amashagaga bari bafite bari basenya harya za Kiyovu ngo bashyira amazu mashya, wabonye ko nabyo byahagaze. Bityo rero mu myaka iza na Kigali nayo izagenda isubira inyuma. Iyo unabyitegereje iri wirasubira inyuma. Byaratangiye rwose bigeze. Yego byaratangiye. Nibyo tuzaganira mu by'ukuri, ni ibintu bigari. Burya umusoro ni ishusho ikomeye cyane y'ubukungu. Twavuze mu majyepfo wenda turanataruka tujya n'ahandi nta n'ukundi byari kugenda, ariko amafaranga ava nicyo kibuntu abantu baza, ayo mafaranga ava
ese ya misoro bavuga kuko niyo reka tuzajye mu misoro yose rusange y'igihugu rwose. Ndagushimiye umbabarire kuba nagutunguye uyu munsi nuko nasomye iyi nyandiko kandi nkumva ivuga mu karere ukomokamo, ndavuga nti reka nkubaze ibintu ko njye ntabwo nabyumvishaga, n'abadukurikiye byanze bikunze ntabwo bashobora kubyumvisha nk'uko iki kibazo twatangiye tukivugaho. Wenda no mu turere tundi naho harimo ibindi bintu bisa n'ibi ngibi nk'uko bivuga, ariko byafata ikiganiro cyihariye. Ndagira ngo ngushimire bwana Joseph Ngarambe kubona nubwo nagutunguye wemeye kukaza ukaba uduhaye iyi shusho y'ukuntu abaturage urebye basoreshwa umurengera kandi ntaho bafite bakura, kandi n'uwo murengera bavanywemo ntubagarukire mu byerekeranye n'uko leta yisaranganya ubukungu bw'igihugu. Turafutukiwe, ndagushimiye rwose, ariko ubuhanga mu gusobanura ibintu nk'ibi ngibi tukuziho, niyo mpamvu ngira ngo ngusabe rwose n'ubutaha nyine tuzategurana ibyo biganiro bisobanura mu bukungu bugari bw'igihugu iyo misoro, nibwo twajya twumva impamvu ya buri cyose. Yego rwose nta kibazo, nditeguye tuganire cyane cyane tuvuga tuti hakorwa iki. Ibyo ni politike, namwe muri societe civile njya mbona mubikora, niho biganisha buri gihe, kuko twebwe muri societe civile ahubwo twe tubikora kurusha abanyapolitiki, kuko twebwe ntabwo tuba dushaka ko ikibazo iyo kigaragaye hatekerezwa ku bisubizo. Yego, hari abanyapolitiki bamwe cyane cyane bo muri opposition bavuga bati ntabwo dufite inshingano zo guha ibisubizo abayobora, turabanenga gusa. Nibyo kuko n'umurimo wabo, oya ni ngombwa gutanga n'ibisubizo, ariko twebwe muri societe civile tuba tugira ngo ayobore mu nyungu z'abaturage. Niyo mpamvu tumubwira tuti wareka ibi ahubwo ugakora biriya nibyo biboneye abaturage. Nabyo rero nta kibazo tuzabivuganiraho. Nditeguye rwose ubutaha ni mu ntumira, tuzareba bitewe ku mugani byaje bintunguye tuganira ku karere gusa, ariko burya akarere ni igice cy'igihugu cyose kandi byerekana igihugu cyose mu by'ukuri, birasobekerana. Ubundi byabaye mahire twanabiganiye, twavuye hano tujya hirya, ariko hari byinshi twari kuvuga, ntabwo byose twari kubona umwanya. Reka nzi ko mufite ibindi biganiro, kwari intangiriro, tuzakomeza ducengere, kuko twakoze ibiganiro hambere ariko hahindutse byinshi. Nzi ko ariko n'uburyo bw'utumanaho dushime, ahubwo ko dusigaye tunatumanaho gutya biranime gatoya, ukazana n'amadokima abantu bakayareba. Dushime nuko tuzaba twabiteguye hakiri kare, tufate ibimenyetso byose, dushake ibintu byose by'ibyifashisho, dusesengure neza koko ikintu kiri mu mpamvu runaka, ikintu kiri inyuma y'impamvu runaka, ikintu kiri inyuma y'impamvu runaka, impamvu zitera ibi cyangwa biriya, tubifitiye n'ibimenyetso tubigaragariza. Turabyishimira ko twageze kuri iri koranabuhanga, kuri radiyo Urumuri. Ubu ngubu bari kutwumvira kuri radiyo bisanzwe, n'abandi bakatubazanabireba nyuma live. Ibyo rero tugomba kubibyaza umusaruro. Reka rero ngusezero kandi gushimire ko watwunguye byinshi. Ndabashimiye ko mwantumiye. Tuzategura ibyo biganiro ubutaha, twongeye tugutumire bwana Joseph Ngarambe. Murakoze cyane rwose, bizashimisha. Nakagaruka ubwire umugoroba mwiza aho iwanyu. Rero ubu ngubu bigiye kuba ijoro. Yego, udusuhurize abaho iwanyu. namwe basuhuze covid, ubwo nidukundira tuzongera tujye tunahura. Urakoze cyane bwana Joseph Ngarambe, Imana ikurinde iguhe umugisha naho gutaha. Namwe Imana ibavane namwe. Amiriza neza ntorewe, serukanishe manisheja, horana ishyaka horana ubutwari ndatwawe.
ususuruka ugaragare yewe Rukondo Karama Kinyamakara Nyamagabe Mudasomwa Rwamiko Kivumo Bugashire Karambo Musange Musebe ya Muko Gikongoro y'imisozi Gikongoro y'urukiga Amibukiro yacu Uducyamu twifubitsu Dushyamba twakinagamo kera tukiri bato Abakobwa imitari Abahungu amavubi Gikongora intiti Gikongora abasizi Barudatsimburwa ku rugamba Rugamba rugina baririmba Ntorewe barukiye u Rwanda Amiriza neza ntorewe Zerukanishe manisheja Uhorana ishyaka uhorana ubutwari ndatwawe Ususuruka ugaragare Twibuke ingenzi ntorewe Zirimo Rutamu rw'umuzungu Aje abaririza amasoko ya Nili agataha iwacu Musebe ya Muko Imwe yatumye u Rwanda rwamamara iburayi imanuka iyo mu ishyamba igashoka rukarara igahura na Mwogo ikiyongeza Mbiruru mu bwika Abanyabarongo igafasha mikagenda